mu gice cyatambutse mu nkuru inzitane twasize Kimi ndetse na Lucas bari berekeje kumva ahashyinguye Jintal, Bright ndetse na Abby. Twari twasize n'ubundi abangaba bombi babiri basa naho bari bageze ahangaha. Ese bakihagera byaje kugenda gute? Reka inkuru yacu tuyitangire kuri abangaba bombi babiri. Lucas abanza gutinya kwegera, agasa naho ari kugaruka inyuma. Kimi aramwitegereza akamubwira ati humura, ndabibona urasa naho ufite igihunga, yewe ndabibona urasa naho udatuje, ariko please you are not alone, I'm with you, so come. Renga ubwo bufite, urenga igihunga ufite, utera intambwe wegere hano. Lucas abanza gutinyamo, agasa naho atari kubyumva neza, agahera ko yegera. Mu kwegera atangira kuzenga amarira, agahinda kakaba kose. Kimi aramwitegereza akabona ko afite umubabaro ndetse mwinshi cyane binagaragara mu maso. Kimi nta kindi kintu akora, aramwegera akamubwira ati Lucas, reba mu maso. Lucas amwima amaso kubera ko amaso ye aba yazenzemo amarira, akareba ku ruhande. Kimi aramubwira ati please reba mu maso. Okay basi, niba udashaka kundeba mu maso byibura ntega amatwi. Ndabizi ntabwo worohewe, ndabizi ntabwo utuje, yewe nta nubwo wishimye. Aha hakwibutsa byinshi, ariko byibura niba ushaka kurira, njyewe Kimi ndahari, nagutegera ibitugu byo kurindiraho, kandi niba ushaka no kumbwira nta kibazo wambwira ndakumva. Kimi aherako akamufata ukuboko bakicara. Bakimara kwicara, Kimi asa naho afashe umutwe wa Lucas, ubundi agasa naho amwiyegamizamo ukuntu kugira ngo byibura arebe ko yatuza. Atangira kumuganiriza, asa naho ari kumutera story. Mbwira ati ngenda kumva agahinda ufite n'uburibwe ufite, kano kanya ndakumva, nabasha kumva umubabaro ufite, kuko byibura wenda wowe ubasha kubivuga. Ahari wenda wowe uzi n'ahahise hawe, gusa njyewe Kimi sinzi niba hari agahinda nigeze ngira no mu buzima, kuko njyewe ntekereza ko nibonye ngana gutya, hari menye ubwenge ngana gutya, ntabwo niyizi mu buto bwanjye. Ntabwo nzi ahahise hanjye, sinzi n'uwo ndiwe, icyo nzi nuko nitwa Kimi, nkaba nzi ko mfite umuryango, agira abasaza banjye na mama wanjye unkunda cyane. Ahari wenda kwibagirwa ahahise hanjye bishobora kuba ari umugisha kuri njye, cyangwa se bikaba atari ikintu cyiza.
njya nibaza ngo ese ubundi ndinde, nibaza ese ubundi ndiki, ese ubundi mu buto bwanjye nari mbayeho gute, nkibaza nti ntarangana gutya nari mbayeho gute, nkibaza ubuzima nari mbayeho mbere y'uko mpura na Robinson, mbere y'uko mpura na mama na basaza banjye, ariko nkumva biranshoboye pe. So rero iyo mbonye umuntu ufite agahinda, rimwe na rimwe mba numva nshaka kumutega amatwi kugira ngo byibura mutegere amatwi yumve ko hari umuntu umwitayeho, hari umuntu ushishikajwe no kumva ibyiwe basi, kuko hari wenda nanjye nagize ihirwe ryo kugira abantu bankunda kandi banyumva, nubwo nyine ntaza hahise hanjye. Rimwe na rimwe mba numva mfite amatsiko yo kumenya njyewe nyawe, nakasati ngo iki, maze umwanya ndi kumva ibintu byose uri kuvuga, ariko kugeza kano kanya ntabwo ndabasha gusobanukirwa. Kimi ngo iki, habuze hahise hawe, how comes, gute se kandi utaza hahise hawe, bishoboka bite se? Ndati nyamara I'm serious, I don't know who I am, even I don't know my background, even I don't know my real parents. So sinzi ngo mvuka he, ikintu n'iki na kimwe nzi. Basati no way, ubundi se abantu bumbwira ngo ni abavandimwe, menya ngo ufite mama ugukunda, ni basaza bawe, kandi abo ngabo baturuka hehe niba abo ngabo nta kintu mupfana utabazi kandi nabo bakaba batakuzi? Ariko nanone simvuze ngo ntago muziranye byo kumenyana kuko murabana, ahubwo gute utazi wowe wa nyawe kandi ufite abo bavandimwe mu bana. Ndaterega ibyo si byo byihutirwa, byibura nimbanze menye n'uwundi we, iby'umuryango wenda byo bizaza nyuma. Ntukasate ariko ntago ndi kubyumva pe, ntago ndi kwiyumvisha ukuntu uri kumbwira ngo ntabwo wiyizi, uzi background yawe, ko gusobanutse usa nawe, noneho byongeye mwiza nkawe. Oya, usa n'umugore wanjye Jinta. Kwanza reba hano twicaye, urimo uritegereza iyi foto? Kimati yego ndi kubireba pe, nahereye kare nanayitegereza, nyine turareba kimwe, urabona igihanga ni kimwe, mana yanjye, ahubwo wagira ngo ni mukuru wanjye nangwa se turi impanga. Ubundi mbwira umugore usa nanjye uri waramukuye? Ndetse rero reka nkwibutse gatoya nigeze kubikubwiraho, utera story z'uburyo njyewe nahuye n'umugore wanjye. Umugore wanjye yari imfubyi, nta papa nta mama, ariko byibura yari afite musaza we. Wenda ikintu nakubwiye ni kimwe, ababyeyi b'umugore wanjye ukuntu byagenze, ino urumva mama we yabanje kubyara nyine umugore wanjye, yabanje kubyara harya ubwo n'umugore wanjye ni musaza we, ariko niba ntabyibuka neza simbizi, ariko ibyo ari byo byose, niba Bob ari we mukuru, niba Jinta ari we mukuru, ariko nyine buriya umwe muri bo ni we mukuru. Kimahera kagaseka ngo atiye gukomana, cyazura sekeje rugaze, mbega inkuru yawe ngaho basi nabyumvise,
ubwo ndaza kwihitiramo nyine ubwuza kuba mukuru hagati ya Bob na Jinta. Ngaho komeza untere story. Aterega buriya ntago mba mbyibuka nshuti yanjye. Ngaho nyine mbwira. Nyine urumva mama Jinta, ubwo reka dufate ko wenda Bob ari we wavutse mbere. Kimati nta kibazo nyine we mbwira. Nyine mama Jinta yabyaye Bob, maze kumubyara Bob agejeje imyaka igera kuri 6 yaje gusama inda ya Jinta. Amaze gusama nyuma yaho yaje kubyara, ariko amaze kubyara uwitwa Jinta nyine urumva ntago kubyara kwe byaragoranye, abyara abazwe. Nyuma yo kubyara abazwe yamaze igihe gito cyane arapfa. Nyine urumva Jinta ntago yigeze rwose amenya mama we n'umunsi n'uyu n'umwe, kuko mama we yamaze igihe gito cyane abyaye Jinta ahera karapfa. Kubera rero ko papa Jinta na Bob yakundaga mama Jinta cyane, umugore we yaramukundaga birenze rwose uko nabikubwira, birenze uko nabibwiwe. Mbese kubyakira no kubyiyumvisha byaramunaniye, aragenda yicwa n'agahinda, kurya no kunywa biramunanira. Umunsi umwe rero barabyutse basanga nyine na papa w'abana yapfuye. Ntago bazi ngo niki cyamwishe, ariko nyine nawe ntago yamaze ukwezi. Ibyumweru 2 byari bihagije yahereye ko akurikira umugore we. Abo bana rero nuko bakuze, ntago bigeze n'umunsi n'uyu n'umwe barirwa n'ababyeyi babo, uretse wenda Bob wari warakuze mbere. Kwanza ndanabyibutse, Bob niwe mukuru. Bob niwe wari uzi byibura urukundo rwa mama we ndetse na papa we. Hamu witwa Jinta yakuze gutyo gusa atazi byibura n'umubyeyi we n'uyu n'umwe. Ndabyibuka umugore wanjye yajyaga ambwira ko nta n'ifoto y'umubyeyi we n'uyu n'umwe yigeze abona. Gusa yajyaga ambwira ko abantu bavuga ko asa na mama we cyane. Matiyo disi mbega inkuru ibabaje. Ndumva Jinta disi imugiriye impuhwe. Rero urumva ko umugore wanjye yakuze nyine nta miteto nta ahahise he ntago hari heza. Gusa nyimara kuza mu buzima bwe, nyimara kumenya inkuru y'ubuzima inkuru y'ubuzima bwe nuko yakuze, namukunze urukundo byibura ngo ndebe ko nagerageza nkamususurutsa umutima we ukanezerwa. Kuko Jinta nubwo yasekaga adashize impumu. Umugore wanjye yari umunyamahoro, ariko kubera character ziwe na behavior ziwe byagiye binkurura gake gake. Naje kwisanga mukunda nk'umusazi. Burya koko ngisuka igira isoko. Uburyo papa we yakundagamo mama we byose byaraje bizi wanjye. Umugore wanjye mukunda bihebuje, ariko ibyo ntago byigeze biramba. Uyu munsi amalone ntawe uhari, nawe uri iruhande rwanjye. Njya nicara rimwe na rimwe nkumva ndanamukumbuye. Matiyo ndabyumva.
ariko humura iyo riri mu ruhande rwawe izaguhoza amarira kandi izagushumbusha ibyiza rega biri imbere. Lucas ati yego nizeye ko bizagenda neza, ubu kano kanya ndi gutangira ubuzima bushya, ndi kugerageza kwibagirwa hahise hanjye, nkanagerageza kwibagirwa umugore n'abana banjye. Yego biragoye kandi bizamfata n'izindi mbaraga, ariko ngomba kubaka undi muryango mushya, ngomba guhinduka Lucas utandukanye na Lucas wari umugabo wa Jinta, nkaba Lucas ugiye kubana na Nimrat. Mati ngo iki? Ugiye gukora ubukwe? Ugiye kubana n'undi mugore? Lucas ati yego vuba cyane rwose, ahubwo nzaguha ubutumire rwose uzataha ubukwe bwanjye. Bizanezeza kubona watashye ubukwe bwanjye, nzumva binshimishije kandi nzabinezererwa. Ahubwo se uri tayari? Timati yeah of course I'm ready. Niba warabonye byibura umuntu ushobora gutuma wumva wongeye gususuruka ukanezerwa, warabonye umuntu byibura ushobora gutuma wongeye kumva wishimye, why not utabikora? Niba uwo Nimrat agukunda kandi nawe ukaba wumva umukunda, reka ngire ikintu nkwisabira. Nizere ko utagiye kuvuga ngo uri kubikoreshwa no kugira ngo wiyibagize umugore wawe n'abana bawe. I hope kuri kubikoreshwa n'urukundo. Tuve kuri Kimi ndetse na Lucas, twigire kuri Dylan bari kuganira n'umugore we Layla, ari nakamusaba imbabazi. Layla ati I already forgive you. Ukomeza kukomeza umbwira buri kanya ngo mbabarira, I forgive you. Byose ni amahitamo yawe, kunkunda no kutankunda, it's your own choice, not my choice. Na mbere hose wankunze utangishije inama, ujya kunsiga ukagenda ntibigeze ungisha inama. So rero kutakubabarira ntabwo byakoreye ikosa wankoreye. Kumva nkurakariye no kumva nkwanze ntabwo byakuraho nyine ibyo nanyuzemo byose. So rero I'm here kandi I will always be here. Ikindi nzahora iteka ku ruhande rwawe. That's okay. Nta kibazo rwose. Layla ati gusa hari ikibazo ntwari yigeze kumbaza. Umwana wawe umbabarire pe, mba numva kumuhamagara Dolan bimbangamira kuruta uko namwita Ntwari. Nyine urumva amaze iminsi ambaza ati se buriya dadi ntabwo azongera kudusiga? Ibaze ko n'umwana byamwafekse. Ndakwinginze byibura niwongera no gutekereza kugenda uzajya ugenda, ariko wibuke ko hari umuhungu wawe kandi ubu gutegereje ugukunda. Nabura wenda njyewe uzajya unyihorera, ariko jya wibuka ko umuhungu wawe aba ahari kandi ategereje wowe, sibyo se? Undi ati yego ndabyumva kandi umbabarire, natumye Ntwari wanjye antekereza ukundi kuntu kutari kwiza. Natumye umwana wanjye nkumbura, akumbura umubyeyi we, ariko disi bambe ntabwo bizongera. Nzagerageza uko nshoboye mbimurinde. Layla aramwenyura yitegereza umugabo we
kavuga ati thank you, that pleasure is mine. Ubona ko urukundo rwagarutse ku mpande zombi, bishimye bameze neza, nta kibazo n'iki na kimwe. Tuve kuri Dylan ndetse n'umugore we Layla, twigarukire kuri Bianca bari kumwe n'umuvandimwe we Mika, barimo baganira. Bianca aba yuje umubabaro, agahinda ari kose, ari marira. Murumuna we akamubaza ati kumamagaye hano igitaraganya, nkaba mbona utishimye, ubundi what's wrong with you, what's going on? Ndati ntago ngishoboye pe, singishoboye kwihangana. Dylan yarantaye, Dylan yaragiye, sinzi icyo gukora n'icyo kureka. Umenya hari yagarutse ku mugore we, kandi uriya mugabo ndamukunda, ndakora iki koko? Ndatari ko se mwana wa mama, waretse umugabo w'abandi, ko ufite umwana wawe w'imfura, kandi ukaba ubizi ko gushaka undi mugabo ataza hahise hawe utaramubwira uwo uri we, byibura ngo abe ari we wo kwikundiye, bizagorana. Byibura umutima ukunda wazashatse uko wuzika koko, wazikuyemo umutima ukunda, ugasigana nawo umutima wo gukunda umwana wawe. Ko nkwinginze mukuru wanjye, ite kuba wampangayikishije, usigaye urarurira ukirugurira, none ndebera ukuntu usigaye ungana. Reba neza neza neza, usigaye uri uruzingo, agira ngo wabuze ibyo urya. Uzi ko ubu papa na mama bakubonye bakumirwa, ngahibaze kano kanya Dada aturutse hariya yakumirwa neza neza. Mama umenya ko ubonye yaturika akarira. Please ndakwinginze Bianca yiteho, byibura ntabwo ubona ko ukwiye ibyiza? Ese ntabwo ubona kuri mwiza? Ntabwo ubona kuri beautiful? Ukwiye ibirenze mwana wa mama, you deserve more. Ukwiye ibirenze Dylan. Dylan ni umugabo w'umugore, akira yuko atazigera aba umugabo wowe n'umunsi n'umwe. Please ndakwinginze, ese wanyumva nka murumuna wawe byibura ukakira ukuri kuko Dylan atazigera aba uwawe n'umunsi n'umwe? Bianca ati Mika, uri murumuna wanjye nkunda pe, ndetse nanubaha birenze uko bitekereza. Ndanagukunda cyane, ariko mwana wa mama birangoye pe, birangoye ku rwego ntagusobanurira. Ndumva biri kure cyane kwiyumvisha yuko Dylan atari ku ruhande rwanjye, atari hano ngo mbe ndi kumureba. Uriya musore ndamukunda pe, n'umutima wanjye wose n'ibyanjye byose, yantwaye wese. Ntabwo njya mbona ubuzima naba ndimo njyewe Bianca utarimo Dylan. None ndakora iki koko? Ndajya hehe? Simbizi pe. Ese ubundi ubu byamira? Sinzi n'ukuri. Basingira inama, muhamagare mubwize ukuri. Ese muhamagare mubwire buri kimwe, ahari wenda araza kunyumva. Niketerega warahubutse. Ikosa rya mbere wakoze niryo kubwira Dylan yuko twite, kandi nawe ubizi yuko utabyara. Urabizi ko rwose nta nyababyeyi ufite.
urabizi ko mu buzima bwawe byarangiye nta wundi mwana uzigera ubyara kandi byose biturutse ku makosa yawe. Ntabwo ndi kukwibutsa ahahise hawe ariko nabura wari kumubwiza ukuri, wenda wari bumubwire ikindi kintu ariko utamubeshye yuko utwite. Bianca terega we ntiwabyumva. Nabonaga Dylan asa naho agiye kumpinduka akikundira umugore we akaba ari we bagumana. Ndareba ndavuga ninamubeshya ko ntwite Dylan aranshitse birarangiye. Nari nsigaye muhamagara akashaka kunyumvisha ko umuryango wunduta. Ngeze aho ndamubwira nti nanjye ndagutwitiye. Nibwo Dylan yangarukiye. Byose nabitewe nuko nabonaga asa naho ari kumunga. Byibura wabasha kunyumva se base ukumva ko byose nabikoze ndi kwirengera. Mikati yego ndabyumva pe, byose wabikoze ugira ngo wenda byibura urebe ko wagumana urukundo rw'ubuzima, but you did a big mistake. That's a big mistake. Waramubeshye, remember, which is not good. Utekereza ko umunsi yamenye ko wamubeshye se ko umutwitiye kandi utamutwitiye azakubabarira? Utekereza ko noneho aribwo azaguma iruhande rwawe? Ngaho ibaze umunsi yamenye yuko wowe Bianca nta niri na rimwe uzigera ubyara, urumva ibyo washakaga se aribwo uzabibona? Mwana wa mama, kuki udatekereza kabiri? Ndakureba nkabona agahinda ufite, nkabona uburibwe uri kunyuramo, nkabona simfite icyo mbukoraho, numva nanjye agahinda karanyishe. What can I do kugira ngo wenda byibura uburibwe n'agahinda ufite birangire? Bianca ati nta kintu n'iki na kimwe nkeneye uretse Dylan wenyine. Mika akomeza kuganira na mukuru we Bianca, ariko yakitegereza kabona mukuru we ntatuje. Kaga Bianca ko mbona wasa nawe umeze neza, are you okay? Ndati babe, I'm okay but I don't know, I'm not sure. But you know way. Ko mbona usa nawe uri gutitira. Aramwegera yamukoraho akumva arasa n'uri gutwika. Kaga ati mwana wama uku ni ukurwara? Ni ibiki ko ntabyumva neza? Bianca ati ntago ndwaye, nta yindi ndwara ndwaye pe, sindwaye malaria, nta malaria ndwaye, yewe na typhoid ndwaye, ntago ari na infection zo mu maraso ndwaye urukumbuzi. Ndumva nkumbuye Dylan, ndumva neza ubuzima bwose bwahagaze ntamubona. Mwana wa mama uramugabo ndamukunda pe, umutima wanjye n'intekerezo zanjye byose byibera kuri we, sinzi icyo gukora. Ariko uko bagenda baganira Bianca agenda arushaho gusa naho atengurwa ndetse n'umuriro ukazamuka, akageraho no kuvuga bigasa naho bimunanira, ariko akajya abwira murumuna we akavuga ati niba uri kunyumva basi ukaba unkunda, ukaba uri murumuna wanjye, wandwanirira ishyaka, mbabarira unshakire Dylan, mbabarira byibura umubwire ko mukumbuye, niba wabasha kumubona byibura tumagera hano ahari wenda ndaza gutuza. Undi nta kindi kintu akora, afata telefone ya mukuru we akambwira ati hariya pini yawe niye. Undi arayimubwira, akambwira ati Dylan yanditseho ngo iki? Akambwira ati yanditseho habi. Ndarebamo nambaze akamuhamagara. Dylan aritaba, ndakambwira ati muraho neza? Ndati muraho. Migati nitwa Mika,
ni Dylan turi kuvugana? Undi ati yego. Ni njyewe muri kuvugana, twagufasha iki? Undi ati rero ndatekereza utanzi ariko ngenda kuzi, nzi ko witwa Dylan, muziho byinshi, ariko ntago nzanywe hano nangwa se ntago ngwamagaye kugira ngo nkubwire ngo ndakuzi, hari icyo nshaka kubwira. Dylan araseka. Ndati none se kuri kunseka? Dylan atisekejwe n'ukuntu mbwiye ngo ntago uzanywe hano kagira ngo nge nawe turi kumwe. Katerega biba byancanze, ndumva mu mutwe byivanze. Nyine nashaka kubwira ko ntago nguhamagaye kugira ngo nyine nguhe details z'uburyo nkuziho byinshi, ariko hari ikintu nshaka kubwira kandi nshaka kugusaba. Dylan, ndabizi ko mukuru wanjye agukunda, sinzi wenda byibura ko wowe umukunda. Icyo nzi ni ingano y'urwo agukunda, ariko sinzi ingano y'urwo umukunda. Ahari wenda ashaka gukunda ariko wowe utamukunda, ariko byibura ndakwinginze tabara. Mukuru wanjye ntago ameze neza, ubuzima bwe buri mu kaga, yabaye nkaho intekerezo n'ubwenge bwe byose bigenda, byose biri kuri wowe. Nta kintu n'iki na kimwe ari kurya nangwa se nganywe, mu kanwa ke harimo Dylan. Ubu tuvugana mukuru wanjye ararembye, ari kunyinginga ngo niba nashobora kumuzanira Dylan, ahari nabikora. Please ndakwinginze, byibura bwa rimwe niba warigeze ukunda Bianca, ndakwinginze ngwino umurebe. Niba warigeze no kumva byibura umufitiye feelings, tabara mukuru wanjye. Dylan atugize ngo iki? Ati ndi kukwinginga, please mbabarira, gerageza ubikore, basi bikore nk'ikiguzi nkujye mu mwenda, icyo uzashaka cyose nzagikora, ariko ntabarire mukuru wanjye. Inkuru yacu reka tuyisubikire ahangaha. Ese Dylan araza kubyemera nangwa ntari bubyemere? Ubundi se naramuka byemeye akaza aho ngaho azakomeza gukipinga isezerano yahaye Layla ry'uko we n'umwana wabo atazongera kubasiga? Byose rero mu bice bizakurikira. Inkuru yitwa Inzitane, njyewe nitwa Atete. Ibyo yandika kandi ni nanjye wibagezeho.